Esuf uwitabye imana afite zanzara baza bamushingura naso nico kibazo ndimo kwibaza ni kibazo niba niza nibaza sinabona ukimbwira muzomva je yeme wabibonye ntabyo ndabona yeme muzi gufana inzara z'ibihumbi 250 munda kitaba imana yarayavuyeyo ahashiriye 100,000 hamwe ako nagaciyemo nyine mvuze abasha ubwana ngo ntibwo babikora hasi ngo ngwinzara ngo ziraharibika ejo mundi navuganye n'umukobwa umwe arambwira ati paste ati nta bahungu bakibaho naba bandi basigaye kuri gisa ngo mvugane n'umuhungu umuhungu yamambwira ati paste ati nta bakobwa bakibaho kuri gisa naba bandi ndavuga ndese nuko turagira gute abantu bagiye bavugana batari aba bandi bagashakana kwa muri aba bandi mwese mwahuriye mu rusengero ariko kandi ndaho batakiri n'ukuri kwima nicyo kiri mukundera ubwoba ntaha aba bandi batakiri bahungiye no mu rusengero n'usenga senga ariko nuko namwe mutacumva ntawe ukibagira inama bagira ngo barakubwira bati uyu mukobwa kera ntiyageze yitwara neza ngo itonde ngo niwe imana yambwiye niyo yakubwiye ati genda rero kazakwereka akana k'agakobwa ko mutiganya cyangwa agahungu mvuze agakobwa se abahungu nibo boroshe ni nabo ba mbere akakwandikira ama message aruta yose na nyoko bo kwandikira akwereka uburyo agukunda kinyoma we wewe kinyoma bongo ninje wabyanditse Yesu yabwiye abafarisayo kubera amanyanga ibintu bavugaga batabikora arabwira ngo murasa n'imva ngwimva nyuma ni nziza ntimuzamubona amakaro ngo ariko imbere ari amagufwa wabibwira ndi uyu munsi wa none nidushake tubireke hanyuma nitubireka se iryo jambo rizavaho ngo agasuzuguro ngo yamye adutuka yaravuge ngo babwire ngo irya mbwebwe Herode imbwebwe Herode gayarike yari umwami yari niwe wishe abana na baba Herode yari umwami uteye ubwoba yamabwira ngo mugende mubwire ngo irya mbwebwe Herode sema haleluya ngo data ariko arakora ngo n'uyu munsi ariko arakora sema haleluya bwana Yesu asifiwe hariho abagabo batigeze bati mbwebwe tira de kita la begenya free pulura me kia nale de nas en free le de lash pulura je me trai blesh oh haleluya Yesu ndi yagira kugoba mu ndaye yabyaye niwe watubyaye ariko Yesu ni watubyaye ariko kweli dusigaye dutinya n'abana b'abakobwa tugatinya ubwana bw'ubuhungu bwiyogosheshe bugapanga gutya tukabatinya turabagabo twebwe haleluya imana izoduhemba nibashake baduseke badutuke badusuzugure sema haleluya gitondo kimwe imana izaduhemba hakwima mwe muri mukubona umuhungu n'umukobwa bari mukuje inama ngo bazubakane barangiza nyuma yanga umwe yakosho n'umwe yanga ngutakishatse umuhungu akama yiyahura cyangwa akarira ntarasenga ngo arire ntaratekereza imana ngo arire umwuka wera ntaraza ngo arire none arize ngo umuhungu yamwanze ntibavukana si mwene se wabo bahuriye ku musozi bahuriye no kuri WhatsApp hanyuma ntaraje mu nzu y'imana ngo yumve agahinda k'imana none ishavu riramutekeye agiye gufata umwanzuro wo kwigisha
ugasanga icyana cy'igihungu ko kirarira ngo umukobwa yamwanze. Mana wa wagarura basogokuruza ngo bazobone abana basigaye bari ubungubu ngo ariko ararira ngo umukobwa yamwanze. Akazira gashyavura ngo ntarya. Mubaza akazafureka nka kurya kurukwirwa rubisi rutumye bashize muziko ngo zari wa ngo ese niki ngo mukobwa yaramwanze ha yari mushiki wawe mwariganye niba uri manyanga akaba yamenya makuru akwihambirireho nk'igisasu yakwanze turi yahurira imana. Ariko abahungu bari ubu nyine yo nagize ubwoba nzigaye ngenda n'ubwoba ngage twigisha abana b'abahungu n'abakobwa turebe uko uburyo tubakiza bakunda baza bakunda abafiance kuruta uko bakunda Imana. Abantu basigaye bakunda amafaranga kuruta uko bakunda Imana. Abantu bari mu gukunda kuba simate kuruta uko bakunda Imana. Abantu bari mu kwirimbisha bakumva barabikunze kuruta uko bakunda Imana. Takamba ry'ubugingo uzahabwa. Imana ishimwe yabarinze natwe katurinda nubwo hadashize igihe kinini ariko kandi n'isahani nini isahani nini cyane noneho rero iyo bifashe iminsi ibiri itatu ukwezi iyo minsi ni myinshi turashimira Imana rero yabarinze natwe ikaturinda uyu munsi tukongera kubonana. Reka twongere kandi dushimire abashumba mu by'ukuri ngira ngo uko mutazacogora kutwakira niko natwe tutashobora gucogora kubashimira n'iby'agaciro kanini cyane. Hariho ababishakisha uburyo bavuga ubutumwa ntibikunde, hariho ababisaba kandi nabyo si bibi, ariko kandi kugirirwa umugisha gutumirwa kubera ko hari iby'Imana yaduhaye yadushizemo kandi tugomba kubwiriza abantu. Iyo ugize umugisha rero ukabona uratumiwe ngo ubwirize abantu ijambo ry'Imana ni ikintu gikomeye. Bashumba turabashimiye uko mudukunda natwe niko tubakunda. Imana ibaheze umugisha. Nakiriye nanjye mwebwe mwese abaje n'abashumba numvise bavuze nanjye turaziranye n'inshuti nanjye ndabakiriye. Murakaze Imana ibaheze umugisha. Ndabashimira kandi kubwo kubahiriza umwanya mwambwiye umutima wanje wanezerewe kabisa. Iyo umuntu yambwiye ngo ndakora iki gihe akacubahiriza nzanezerwa pe. Ndabashimiye bivuye ku mutima. Muri abantu beza kandi mwagize neza. Abataza bumva umwanya uko ndi bumenye icyo mvuze abantu bose bica gahunda ndi uko ndi bayimenye icyo mvuze. Ibyahishuriwe Yohana ibice 22 n'umurongo wa 12 ndasoma ariko ibiri buze gukurikira hariwe inshuti yanjye umukozi w'Imana akunda kudufasha maze ducungura umwanya tuze gusigira abandi nabo bavuke dore ku ijambo ry'Imana ritazarirangira. 22 byahishuriwe Yohana n'umurongo wa 12 aravuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Tumaze kuramya, tumaze kuririmba, mvuze ngo tumaze kuramya no kuririmba, ndibaza ko nta muntu utakoze icyo gikorwa, ni igikorwa rusange tuzaduhuriraho. Abantu barashobora kudasenga bose, ariko turashobora kuririmba twese. Turashobora kutabwiriza twese, ariko twese turashobora kuramya no guhimbaza Imana. Kandi abari ugutegura imitima yacu
kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana. Bamaze kumbwira ko nzaza kuvuga ubutumwa, nasomye amagambo menshi, nagumye mbaza Imana icyo dushobora kuvugana, haza kuza iri jambo, kandi ndibaza ko ari ryo jambo ryiza abantu bashobora kumva. Ijambo rivuga ngo nyuma yo gukora tuzahembwa. Guhembwa ni ikintu kiryoshe. Guhembwa ni ikintu kize kinezeza. Imana izaduhemba nyuma yo kwikorera. Apana nyuma yo kwikorera. Apana nyuma yo gukorera abantu. Apana nyuma yo gukorera imiryango. Apana nyuma yo gukorera ubwoko, nyuma yo gukorera Imana. Nyo gukorera igihugu. Hari ibintu kenshi tuse twitiranya iby'Imana tukabyitiranya n'ibyacu. Yesu niwe wari umuntu utahora agatinya kuvuga ikintu mu izina. Yesu ntiyigeze avuga ngo ace hirya ngo naza kubwira abantu ngo ababwire azabwira. Uzi ko dusigaye tuvuga ngo n'abagoronome ko barakorera Imana babapima imirima. Ngo nabakora muri banki, muri beka na BCB na kuri gisha ngo ko barakorera Imana. Barababeshe. Gose. Barababeshe. Ndabizi ko muranyagara mu barababeshe mbisubiyemo. Ngo turabo yaremye. Turabo yaremye ngo ituremeye imirimo myiza yo muri Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu ndabe kibamo. Kandeke gutinda. Babazi. Yesu ndi yasanze Petro hayikorera ari umurobyi. Eh? Sibyo. Niba yari kwakorera Imana kubera iki yamubwiye ngo nasiga ku kazi. Matayo ndi yamusanze kuri duane. Tiyari umukoresha w'ikoro. Tiyari kwakorera igihugu. Kubera iki yamubwiye ngo naza mukurikire ngo aze ngo amuha akandi kazi. Kubera iki? Hari imirimo tugomba gukora idutunga idufasha muri ubu buzima kumererwa neza, gutera imbere, tugasa neza, tukubaka amazu, tukagura amamodoka, tukwambara neza. Ni byiza. Hakunda ukazuhitiranya no gukorera Imana. Hariho imirimo y'Imana irahari. Nimba utayizi uzoje kubaza abashumba. Magutitiriraho atariho ngo muri kurakorera Imana. Je vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye, ibikwiriye nibyo yakoze. Imana ndizibesha na gato. Imana ntawe izarenganya. Aya. Yakumwira abakristo bushize.
mbabazi umuntu aririmbye cyangwa akavuga ubutumwa akamara imyaka cumi aha yavuga ubutumwa nyuma yabwo akava mu ivuga butumwa karihagarika akamara imyaka mirongo itatu atavuga ubutumwa ubwo apfuye wavuga ngo yahora agakora iki Bibiliya iravuga ngo hahirwa gusoza kuruta gutangira hari lindu turimo kwitirira abantu umuntu akaba mu murimo agakora umurimo agakora umurimo akagera igihe abivamo agakora protocol yamara gukora protocol bwacya ngo ngwararushe ngo karanumva yamara akavamo umunsi yitabye bagatangira ngo ari protocol ryari protocol yarananiwe yarabivuyemo Musi ndiko numva nda haleluya ukundi bipanze ndabanza mbareke uri mukuva mu mirimo none urategereje ngo uzahembwa bamara amashumba bakikorera ikinyoma muzabibazwa imbere y'Imana mbabwire mwabashumba muzabibazwa imbere y'Imana ubuhamya muri mu gutanga bw'ibinyoma bwo kubesha muzabibazwa yarahagarariye abagabo caga yari kwa gusezera yaragiye guhagararira iki niki yaragiye guhagararira wewe gaho aboga nabo mvuga bakagaga akazi wewe bazavuga iki ko wangaze wicara ku ntebe ya mbere abari cy'Imana izo guhembe ngiye kuvuga iby'Imana izaduhembe iguhembere kubera ko wagaze wicara ku ntebe ya mbere ko wageze uzakari kwicara ku ntebe ya mbere kubera ko wari simate wageze uhinduranya imyenda ushika uhembwe amen haleluya bwana yesu asifiwe ntabyo kubahata ngo muvuge ame n'ubusanzwe ntuzawikiriza kankwihorere hariho abantu baza bagira nabi bakagira n'inabi no mu rusengero urebe nta kindi hayakora kiwomubwira ngo ame akakwihorera wavuga ngo muzamure amaboko akakwihorera ukuza wigirirana uza wihemukira kuko amaboko gasi transport ubuhaye umuntu mwanditse yaranditse ngo Dawidi niko yavuze ngo ibindi mwo byose byose ngo bigire gute bihimbaza Imana ibiri mu byose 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 bikwiriye kumenya ko guhimbaza kwabaye byose bikamenya ko ijambo ry'Imana rigiye kuvugwa bikitegwa sema haleluya ibintu byose byo muri wewe byose bigomba kuba byiteguye igihe icyari cyo cyose niba ari ugutangira Imana bibe byiteguye niba ari ijambo ry'Imana bibe biteguye niba ari ukuramya no guhimba tukazurangara usubwire ingingo ngo nireke kurangara nabwiye abantu muri burake ndababwira ngo yesu araje abantu niba bashaka ko tubivuga ngo ni ukubuza abantu iterambere yoo yesu azaza iterambere rikakaje rihaye ryiruka yesu azaricamo nitubiceceka yesu azaza nitutabivuga yesu azaza niba mushaka ngo tubabwire ibyo mushaka ngo nitubigishe ibyo kwiteza imbere mwiteze imbere nyine nundi babujije mwiteze imbere yesu azaza ngo nituri mu kubigisha njyewe sinjejwe kwigisha abantu ibintu byo kwiteza imbere mu bisa mu buzima sinabihamagariwe nahamagariwe iby'umwuka mfite abandi bazaba bavuga ibyo gushaka ifaranga mushaka ifaranga mushakire no mu kuzimu barahari nje sindimo kandi si ubuswa narize mfite ubwenge
ariko mfite umunsi imana impamagara hari icyo yansingirije irambira ngo akire abari cyo uzabwira abantu mfite ubutumwa bwo kubwira abantu ngo iwacu ni mu ijuru hano mu isi tuwatuye tuzohava urebere ku bihumbi n'ibihumbi byatashe ntubaruta wewe urinde uri giki ukomeye gusumbana abasore beza b'imigenda n'abagabo beza n'ababyeyi beza n'abakobwa beza baratashe wibaza ngo tuzavana ku isi ninde wagushutse ngo ni umwimbanzo ngo aze gushakisha ngo ntazaryama unaniwe kuryama no gusenga ngo uri umwimbanzo uko urashaka ifaranga numara zishake uzazisiga kandi umwanditsi yaravuze ngo birababaje ngo kwirwa ku bintu ngo wamara bigasigara birya ngo utaza bazabirya sema haleluya bwana yesu asi imana izoduhemba sema haleluya imana izoduhemba izahemba abayikoreye abayikoreye abarara ku ijoro abadasinzira babayishakisha izabahemba nawe uzurara udasinzira ushaka ibigutunga ufite nawe uzaguhemba sema amen. Amen. Haleluya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko muzamuye amaboko ari cyo byobatwara. Amen. Amen. Haleluya. Ntusenga nibakureke. Nibakureke. Ntiyagira umuntu gukora. Wiryamira usinzire. Abakobwa murebe hano mureke kuvugana mureke ntazozana ibibazo muri iyi si amen Bwana Yesu asifiwe sema tena amen haleluya amina Bwana Yesu asifiwe abana Yesu yageze avuga bamwe bakarakara bamwe bakamurakarira gutya gutya uzi umunsi abwira abafarisayo ngo barasa n'imva yesu kurangira ngo tugire wa mutima ari muri kristo yesu haba n'igice ntacyo tugira kandi igice tutangira n'ubwoba tugira nicyo mvuga n'ubwoba tugira ubwoba cyane cyane abashumba twarahwereye ubu nini wabwira umuntu ngo arasa n'imva social media zo bonandikaho bakandika bagasura bakandika bakagoronzora bakazamura bagasura akavango niba yarize kandi uko nguko nditwiganye ngo nimba afite ubwenge hari wavuga ibindi bi ari gipfu kandi wavuga ngo ndabwenge mfite ntarahagarara imbere y'abantu n'abatatu ngo avuge batatu ngo none ngo ndabwenge mfite ngo ngibyo yabivuze gute ninje wabyanditse Yesu yabwiye abafarisayo kubera amanyanga ibintu bavugaga batabikora arabwira ngo murasa n'imva ngo imva inyuma ni nziza ntimuzamubona amakaro ngo ariko imbere ari amagufwa wabibwira nduye umunsi wa none nidushake tubireke hanyuma nitubireka se iryo jambo rizavaho ngo agasuzuguro ngo yamye dutuka yaravuge ngo babwire ngo irya mbwebwe Herode imbwebwe Herode gayarike yari umwami yari niwe wishe abana araba Herode yari umwami uteye ubwoba yamabwira ngo mugende mubwire ngo irya mbwebwe Herode sema haleluya ngo data ariko arakora ngo n'uyu munsi ariko arakora sema haleluya Bwana Yesu asifiwe hariho abagabo atigeze batinya mbwebwe tirabe kita la begenya free plura me kia nale de nas en free le de las tululash me traible hallelujah Yesu ndiyagira kugoba mu ndaye
yabyaye niwe watubyaye ariko Yesu ni watubyaye ariko kweli tusigaye dutinya n'abana b'abakobwa tugatinya ubwana bw'ubuhungu bwiyogosheshe bugapanga gutya tukabatinya turabagabo twebwe haleluya imana izoduhemba nibashake baduseke badutuke badusuzugure sema haleluya gitondo kimwe imana izaduhemba amen haleluya tuzahembwa tugira ngo turi inkorera busa aya nuko imana yarabivuyemo njewe iyo nza kumenya ko nta bihembo biri mu ijuru njewe nta juru nari kujamo kajeje ntazahembwa n'umuruho mbwira n'amajoro nzandara n'uruzi n'inzuzi nasengeyemo n'amajoro nagenze n'imvura yanyagiye navuga ingo n'ubu nzandara mu nzu y'imana kayigiramo ibyumweru bitatu nirariramo ubusa nzahembwa nuko nzi ko nzahembwa timucike intege tuzahemba sema amen aho batwita ngo turimbura mu maro ngo satuza hano gusa ngo kuza ngo ngona itonde ubundi bibiri iravuga ngo iby'umwuka bizabimenya iki abanyamwuka iyo tugiye mu rwego rw'umwuka haleluya abisi abanyamubiri ntibaza bamenya ibyo twahe tuvuga ntibaza babimenya babyumva bibiri kava ngo batwita abakene ngo ariko dutungishe benshi murinde umunsi tuzova hano mu isi nuko twese tuzoba twagiye gamo ndagira ngo muri tayari ni iki kize kimbabase nyina imana izondeka mu mbanze ndunguruke tugeze nko mu kirere tumijisho ndeba akajagari kari ku isi mudaheranwa amaze kugenda sifiwe imani zo duhemba dore ndaje vuba ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu biri hafi imana kuyotobora uruzi hano bunyina imana ubundi sandi turi hejuru y'amazi n'umuriro tumamona ko muri Kenya bahagatangara ngo kuva Kenya ibayeho ngo ntibarabona nari nagiye gusura ababyeyi iruhande rwabo aho bari hari wakandu kagafureshi gusa kahari kahabaye karuzuye gatwara abantu agafureshi gusa gatoya kara ruhurwa ikintu kiri mu kumbabaza ndi mu kubabazwa n'abakristo uburyo bataye bamenya ibimenyetso ibiyaye biba bakabyibaza ngo duteze ngo abanyabwenge batubwire ngo ibihaye bija kuba no imana ndiye tubwiye ibyo ntiyigeze itubwira ngo abanyabwenge bazatubwira ibyenda kuba yaravuze ngo umwuka sema haleluya ngo uwo mwuka naza ngo azabibusa ngo namara ngo abigishe ngo namara ababwire ibyenda kuba ko turabaza abantu b'abakristo ko barabaza ngo ibi ni ibiki Herode kubera ko yari umunyabwenge umunsi baza kuvuga ngo Yesu yavutse ngo undi mwami yavutse ati ce n'est pas possible atariko muje kureba mu bitabo mwiruke murebe mu bitabo nimba byanditse nimba atari byanditse n'amakuru ya fake nimba byanditse ibintu byabaye siko kwirukanka ngo baze kwikoza muri Mika babasanze haranditse ngo nawe Betlehem ngo turi muto ngo muri wewe mu bitabo ko murabaza ngo ibintu ngo iterambere ni irinyabake ko turaribaza ntitubaze bibirangwe si bini bike tuje mu bitabo ibitabo birahari 66 birahari Yesu azatinya iterambere ngo tugeze kure ngo uri kurubaka inzu uyibwira ngo abantu reke nuzuze ngo bampaye promotion kuba directeur de cabine
aho ngufite ubukwe ibanze hagarare ngufite ubukwe tuzi ko nunabizi nimba muzubaka neza kanacyo nikindi kibazo kamvuge rero ese turi kumwe kindi kibazo twembwe katwarahiriwe imana yatugiriye neza imyaka 30 na twubakanye ari salama yeme musenga imana timworohewe abakobwa ntiborohewe abahungu ntiborohewe ejo mundi navuganye n'umukobwa umwe arambwira ati pastor ati nta bahungu bakibaho naba bandi basigaye kuri gisa ngo mvugane n'umuhungu umuhungu yamambwira ati pastor ati nta bakobwa bakibaho kuri gisa naba bandi be ndavuga ntese nuko turagira gute abantu bagiye bavugana bataraba bandi bagashakana kwa muri aba bandi mwese mwahuriye mu rusengero kandi ndaho batakiri n'ukuri kwima nicyo kiri mukundera ubwoba ntaho aba bandi bataki bahungiye no mu rusengero n'usenga senga ariko nuko namwe mutacumva ntawe ukibagira inama bagira ngo barakubwira bati uyu mukobwa kera ntiyageze yitwara neza ngo itonde ngo niwe imana yambwiye niyo yakubwiye ati genda rero kazakwereka kandi akagakobwa ko mutiganye cyangwa agahungu mbuze agakobwa se abahungu nibo boroshe ni nabo ba mbere akakwandikira ama message aruta yose na nyoko bo kwandikira akwereka uburyo gukunda kinyoma we wewe kinyoma bongo tugaruke eze turi kumwe sema amina sema tena haleluya ariko tukire kuzakora umunsi umwe agaseminari tukaganiraho ibintu niko kwiza kwize turebe ko twogira icyo duhari bisha tukagira n'icyo tuzatora tuzotanga rwose hari ibibazo bibiliya biteye ubwoba abana bacu ndi tiborohewe kabisa shitani ntimeze neza kuri bo twebwe imaze kutureka basaza ndi ariko natwe ntitworohewe wakari mu ihene niko kari mu ntama izo duhembe iyo mana izo duhemba nitwakora neza iza duhemba nitwihangana iza duhemba iza duhemba iza duhemba niki mana iza duhemba imana izaduhemba amakamba arindwe sinavuga ndavuga ikamba rimwe ndavuga rimwe ayandi mbahe na peretse yesu naba ataragaruka tuzosura duhure kandi nagaruka nta kibazo mfite cyo kugaruka kwa yesu haba nubwo yoza mu rukerero nta ngorane nifitiye njewe ubunyine mpanda yovuga dusohotse turangije tukagira ngo hwi nta kabazo nifitiye njewe nta bindi mbansiga inyuma nta na bindi ntegereje keretse ikintu nzambona gusa ngo iki kimbabaje yaba imana yari impaye imbaraga zo kuzozangira gute mpagurutse abantu barwaye nahura n'umuntu gusa nkamwe ngo pepo toka nico gisigaye ni mu kubona no kugira ifaranga ngafasha abantu n'ibi bintu izinimye ntabo nzafasha kandi nta kibazo mbifiteho umutima wanje wuzuye gufasha nireka izo bayihombeje yonyine izimpaye nzozitanga birayireba nitazimba nta ngorane mfite nta rubanza nta pupa nta gatima ka kare hari hak ifaranga oya ariko izizanye nozisangira n'abandi nitazizana birayireba shomaje kuriyo kandi abo bantu nayo izababazwa nzashika nibwire ndetse kutamba ifaranga bariyo hashinja ngo barazikoresheje nabi kutazimba sinari narakuwe ko nzazikoresha neza urabonye rero reka nawe bakwereke
mba esenga nukonza nibgira na yomakuru satufugana na Yesu. Sema amen. Kubera ndapupa ndarari ndabarahiri imbere y'Imana ndarari ndamasengesho ngomana ngugomorora ingomero zifaranga ndayongira nzanibwira ngo uzizane mugihe ubona ko zikenewe nanje nzikoreshe zimbi nuzireka hari ibintu bizagupfana bizapfa njewe ndazakora twazi aya bantu bazikoresha nabi reka reka bakwereke yuzimba urasenga imana ngo ikongere iminsi yo kugira gute yo kurya no kuryama kubaho ngo ugire gute Pawulo yaravuze ngo kubaho ariko muzamusoma bibiliya yaravuze ngo icyo mbaye numva cyayiki ngo kiri mu mutima cyayiki kubita cyane haleluya haleluya ngo ni ugupfa ngo gupfa nibyo bimbereye inyungu ngo noneho ngo ngasanga kristo yamye avuga ngo mpeze mu rugabangabo ko ndabura icyo ndibukore atari ku icyo mbaye numva kiremereye ni ugupfa atariko no kubaho ni byiza ngo ariko nkomeze nerere Kristo imbuto ukomeze ubeho ugire gute ucuruze kucuruza siku nurangiza murya n'abana nimurangiza kurya n'abana muryame nimuma umwakuzushire none ukuraryamye uza uryama saa tatu saa yine ariko ntambumirwa ukageza saa kumi n'ebyiri ukuri kurabona uzohemberwa amasaha wakoreye ku murenge bazaguhemba ndabizi no ku kagari no mu karere bazaguhemba no muri ya nani ukora mu bitaro uza urarizamo ubundi ntibaza baguhemba Yesu azaguhembe ngo ugeze urara ijoro ugeze urara isamu ry'abantu numara baguhembe iminsi baguhaye konje yo kuruhuka kutazurara mu masengesho kutazurara usanga kuza ushobora kurara urariye abarwayi kandi ni byiza waranabyigiye utanabikoze wabihanirwa kuko warabyigiye wari kujya ku mashuri wabwira ngo ni uguceza ibya Yesu ariko uzibona abakristo baza bantangaza iyo tuba turirimba indirimbo zo mu ijuru mbaza abantu bagira gutya ukibaza ati se kuriya ukuriya karaja yo gute nikazo usangayo uzi kuza gutonda kuri banke utagirayo konte nta mafaranga waverishijeyo abantu baratonze bagiye guhembwa ugatonda bibaho minota ndayikoresha neza iyo bampaye umuyobozi yambwiye yantomboreye kandi ndacyariho imana izoduhemba amakamba izaduha amakamba arindwi kandi ikamba zawadi na dhawabu ni tofauti zawadi na dhawabu ni tofauti dhawabu izikorerwa ikamba rizarikorerwa munumve neza ikamba rizarikorerwa ikamba ntiriza risanga umuntu ku buriri riraharanirwa umuntu akarara yicaye umuntu akaja kwiga akitoza ikamba riza rikorerwa ayo makamba yose ko ari arindwi ni ukuyakorera kuza wita ku bana kuza wita ku kazoza kejo kuza ugira gute oya tugaruke mu bwenge reka ndekeza haleluya ndeke no kuja mu mwuka okay ngahwe teke shira ubwenge ku gihe kuko ndanabona muri abasirimu mwese kandi gahano ni mu mujyi nije wavuye muri interior mu cyaro hari undi wavuye Rwamagana ntiwamva ko bimutse ahubwo zumba
shira ubwenge ku gihe ugeze imbere y'Imana kurabona wohemberwa iki tekereza neza tushira ubwenge ku gihe ngabantu bazima bize kakurya baza bazana ikibazo bamara kuzana ikibazo bakavuga ngo subiza ugatekereza ni a cyangwa ni b iyo ni shwamiritive cyangwa ni c abatagira ubwenge baza bagira ngo moya mbiri rimwe kabiri gatatu kane ariko umuntu uzutekereza azasoma agatekereza agasoma yarangiza akavuga ngo kisubiza ni shira ubwenge ku gihe ubu ngubu impande ivuze kurabona wo kwandika ikamba ryiki kuza mu gatatu si umurimo aya kuza mu gatatu ni umurimo kamba rya mbere ari ryo tuvugaho Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12 soma gashuti yanjye minota yanjye isigaye ndasoza iri kamba rwose Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12 12 hahirwa umuntu wihanganira imugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo ikamba ry'ubugingo mwamaze gusoma muzamwandika mu mutwe, mu mutima, mu agenda, mu telefone, mwe taho ni mu mutwe mu mutima ninza gusoza ndababaza ibibazo ibi bijanye nibyo nzoba nigishije kandi abantu banditse mwese timuvuge timusubize abantu bandika timusubize mubireke ndabaza abantu imana yahaye ubwenge barya baza bavuga ngo n'abantu b'ibihangange mu ishuri baza bamafata ibintu kuri tablo gusa mwari umwigisha yahaye avuga akamabimira nibo ndi bubaza twige nitumara kwiga tubazanira amasomo nimumara ninde munyeshuri mwabonye w'umunyabwenge uzugenda ndabitabo hariwo mwabonye mu nzu y'Imana niho natangariye niho nza mbona haza abantu bakaza gusa bakicara bamara bagataha ngo yaje bamukorera amahitaji ngo bamubwire ngo ibintu bigiye guhinduka ngo ubuzima ngo buragenda gutya ngo kandi ngo Imana iravuze ngo ngugiye kurira indege abajura n'abasambanyi n'abagizi ba nabi barimo kuzurira iminsi yose kandi batasenze atasenze ntahaba no guhanurirwa nta uba wamuhanuriye hakagenda gusemba itashya akabara ku bisari anava marsha ngo yaraje ngo baze ngo bamubwire ngo ubuzima ndakurahiriye haba nubwo bazokubwira ngo ejo ni heza no hirya ejo nahari nimba utateguye wewe abadayimoni bazagutera kuko guhanura ni iki Imana ibivuze kuri wewe ariko ibikubwiye attention bamaso ureke gusenga numara ngo uzasubizwa ngo ibyo bavuze so tiwize kunsumbya kubyo Imana no gusenga no gushaka Imana aba ureke kubifukamira no kubibagarira no kubyegeranya hanyuma ngo barahanuye bande kandi burya muhanuzi ngo yarambeshe umfu ngo basigaye babeshe ni note se bagusengereza Yesu Kristo bamuhanuye avuka nyuma Yesaya yamuhanuye imyaka 70 abona kuvuka nyuma y'imyaka 70 abona kuvuka nabwiwe muri 87 87 87 umuntu ara tukiriri ya ruguru umuntu arambira ngo nzurira indege nurira 2012 2012 barambwiye muri 2 muri 87 barambira nzurira indege nurira muri 2013 ariko nkabwira Imana kandi ese ya ndege irihe ma ese wewe uri mu biki uzuvuga ibintu urya muntu ko mbaye mbona ntiyambeshe gusa naramwemeraga ndamwe uyu muntu ntiyabeshe none indege irihe yenyegeze ibyo wavuzega bisohore 2013 nja muri Ethiopia
sinagiye mu bwato ni mu ndege none ngo uzaje hanze uraryamye nuko Bibiliya yavuze ngo nyuma yo gukorera Imana tuzohembwa tuzambikwa ikamba ry'ubugingo abantu bizeye Yesu nk'umwami n'umukiza bazahabwa ubugingo buhoraho munumve abantu bizeye Yesu nk'umwami n'umukiza bose bazahabwa ubugingo buhoraho ariko ntibazahabwa ikamba ry'ubugingo kuko batarikoreye ndabisobanuye murumvise subiremo abantu bizeye Yesu nk'umwami n'umukiza bazahabwa ubugingo buhoraho ariko ntibazahabwa ikamba ry'ubugingo kuko batarikoreye bavuze ngo abantu bakoze protocol nibatambukane imbere nzaba uwa mbere nzahembwa narakoze kabisa protocol igihe kinini niba avuga ati abantu bakoze ubudiyakoni nibande nzoba mpare iryo ngiryo ryo ndisawa niba avuga ngo abantu bageze akoropa mu rusengero nabaye uwa mbere iri ya ruguru umuntu washatse umugore yamara akazaja kuvoma amazi nkayazana mu ijerekani kaza kuvoma abantu bose bagahumirwa n'umugore akambwira ati itonde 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 ndazana ijerekani kagenda nkavoma nibazana abo ngabo mbarimo timuza mubikora mwebwe ngo mwarize mukunamisha ibitugu abasha ugana ngo ngo ntibwo babe kwikora hasi ngo ngo inzara ngo zirahari bika ese sindabas ese uwitabye imana afite za nzara baza bamushingura naso nicyo kibazo ndimo kwibaza ni kibazo niba niza nibaza sinabona ukimbwira muzumva je yeme wabibonye ntabyo ndabona ye memuzi gufana inzara z'ibihumbi 20 bihumbi 50 munda kitaba imana yarayavuyeyo ahashiriye ibihumbi 100 hamwe ako ntagaciyemo nyine mvuze ndi mwokoropa ndi mwobishobora kera ruhavuga ngo hano hari tapi ngo none gute ngo twakoropa uzoze kuburi hari hanze tore turi atuntu turi hari hanze udutora tore utunganye n'izi ntebe zose kurakora iki nikuhayukura suku muri mukunanirwa no kubaka ngo ntibukora hasi mwamara gushika mugashwana n'abagabo kusindika ngo urumva ngo twebwe ngo twagiraga abakozi hanyuma none mwagiraga abakozi mari ubure n'igihungu cyakaramuse uburi ikofi rimwe ngondo uteka timwiganye aho mubega murarusenye uvuge ngo njewe ngo na papa ngo na mama ngo ntigeza nkoraho ngo ndarushi nariye ngo none nguje kunkubita ngo kwa heri muratandukanye nyine hanyuma ugize ninde suga ninde uhombye ni uhimyende ese arya amafoto muzamwifotoza 89 hamwe n'ijana na 50 uzayashira Halo Bwana Yesu asifiwe Sema amen Ikamba ry'ubugingo barizahabwa abandi nibo ngiye kuvuga nabakoze iki ngiye kuvuga ibintu kabine ndamba mbisoma mbirangize nimara nama nishara cyangwa ndataha ariko ndayakubwiye amakuru yamenye Sema amen Nina mtangazia Bwana nina nena neno la Mungu Simba enji shahidi ya konda kubwira ukuntu kuri kuzuye nta muntu uzahembwa ngo azayicara neza ngo agira akazi keza ngo yavutse muri famiye ngo yaba kirengo ngo we ngo ntigeze ngo akandagira hasi muzashingurwa hasi hapana hejuru kandi serikeye ni kandi mva twese ni metre kombi hari
ni Demetre ari ministre ni Demetre ari chef d'état major ari meya ari bishop ari apotre ari musenyeri ari ari inde numugwiza tuga wa mbere ni Demetre kandi twese ni Shampundiri imana we turangije twese ta bose ta ufite etage ta ufite tatatu ta ufite ibimodoka bine twese Wada witonde kwikakaza witonde ukandagire witse hasi iki bitugureka kugenda uwaye ugenda gutya byitse ni gutya Wazabionde babantu kazandeba nk'uburyo haya agenda kibaze uyu wacu ukunguko ari mubiki ukunda ayo menya ko ari kwisi eh ajitse n'ukuri wese ukunguko nikafite kiremereye twese twese twahawe umwuka nibuze utugira abantu amen ya ufite umwuka w'ibiri 10 na 20 ngunda afite uwikiro kimwe oya uya abanubwo abasiyantisti abantu bize siyanse nibi byana n'ibyikorana buhanga tibazamenya umwuka tuzaduhumeka ukipimo cyawe ta uko imana ni izihumeka gutya kandi imana yamye gupimira kurya nasanze reka mireke ngarukwe icyambere iri kamba risambikwa abantu bagaragaje gukunda imana nkuko ijambo ritusaba abantu bakunda imana akwemwe mwe muri mukubona umuhungu n'umukobwa bari mu kujinama ngo bazubakane barangiza nyuma yango umwe yakosho n'umwe ya muhimu yanga mutakishatse umuhungu akama yiyahura cyangwa karira tarasenga ngo arire taratekereza imana ngo arire umwuka wera ntaraza ngo arire none arize ngo umuhungu yamwanze tibavukana simwene se wabo bahuriye ku musozi bahuriye no kuri WhatsApp hanyuma ntaraje mu nzu y'Imana ngo yumva gahinda k'Imana none ishavurira mutekeye agiye gufata umwanzuro wo kwigisha ugasanga icyana cy'igihungu ko kirarira ngo umukobwa yamwanze Ai! Malawe wogarwa basogokuruza ngo bazobone abana basigaye bari ubungu ngo ari kwararira mu mukobwa yamwanze. Eh? Akazira gashyavura ngo ntarya. Mubaza akazafureka nka kurya kuri kwirwa rubisi. Rutumwe rubashize muziko ngo zari ngo. Ese niki? Ngo mukobwa yaramwanze. Ha. Yari mushiki wawe. Mwariganye niba uri manyanga akaba yamenya makuru akwihambirireho nk'igisasu ya kwanze turi yahurira imana ariko abahungu bari ubu nyine yo nagize ubwoba nzigaye ngenda n'ubwoba ngage twigisha abana b'abahungu n'abakobwa turebe uko uburyo tubakiza bakunda baza bakunda abafiance kuruta uko bakunda imana abantu basigaye bakunda amafaranga kuruta uko bakunda imana abantu bari mu gukunda kuba smart kuruta uko bakunda imana abantu bari mu kwirimbisha bakumva barabikunze kuruta uko bakunda imana kakamba ry'ubugingo uzahabwa dusome ijambo ry'imana somada Matayo 22:36 Eh Ni gute tugomba gukunda Imana bibiri dusaba gukunda Imana gute kugira ngo tuzohabwe irikamba nuko tugaragaza gukunda Imana uburyo ijambo ry'Imana ridusaba ni gute ridusaba soma 22:36 Eh 22 Matayo
Soma. Hey. Kuko havuga nyine. Eh? Mirongo itatu na gatandatu. Naho nyine soma. Naho papa, tiwibeshe. Mwigisha. Itegeko rikomeye mu mategeko niri nirihi. Aha si mwisezerano risha. Abari mu kuvuga iby'umuntu ngo amategeko yararangiye ninde wabivuze. Isi Yesu ari kubivuga. Aha si mwisezerano risha. Yesu ari kwavuga yatakaje mu mutwe. Tabwenge yari afite. Yari yaparangatanya hanga. Yari yasinze se. Ariko yari kwabivuga ya. Ariko wadi. Ngawe papa. Nawe aramusubiza ati abasubiza gudaho ukundisha uwiteka imana yawe umutima wawe wose aho n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose ukuri tugaruke mu buryo bwiza utekereje uzubona ukunda imana n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose ubugingo niko kuvuga ngo wohara amagara yawe ugafa uzira gukunda imana nico bisobanura uzubona mu bwenge bwawe hinzingiyemo ni ikintu cambere n'imana ibamo tugiye gukora n'Imana none ngo kuri bakanguri kuri nivo ya kabiri ngo ntubone ifaranga uri kuri nivo ya kabiri ntubone ifaranga zo gutangira Imana eh sawa tuzareba kuzaza utega umutwe ngo nibakwambika ikamba ti wadahashoje washoje kuri kangana 37 Eh, nigira 38. Iryo niryo tegeko rikomeye ry'imbere. Eh? Iryo niryo tegeko rikomeye ry'imbere. Niryo ribanziriza yandi kandi naryo riherukana yandi. Niryo rifunga. Ukuzubona ukunda Imana bingana gutyo. Umutima wawe urakubwira ngo iryo kambo zaryambara cyangwa ntaryo uzambara. Bise automatic. Birasobanutse nta bintu bisabye ngo tuje mu mwuka ngo nibamara ngo bazaguhanurire ngo uzaba ku ntebe ya mbere ninde uzayigushiraho uzasanga sokuru wawe deliberation akuderibera avuga ati mwana wanje mwuzukuru wanje atambuka wicare kuri intebe murasha gusoma kandi ariko reka dusome aba Efeso igice 18:28 nitumara tuje ku cya kabiri chakabiri ukia ushakisha ngo aba Efeso rwandiko rwa Efeso 28:28 icakabiri gukunda imana ukayirutisha ubuzima bwawe gukunda imana ukayirutisha ubuzima bwawe birasobanura ikibanza usome wahabonye twabonye aba Efeso navuze ngo 8 tahariho ta 8 mwo kabya ariko oya muhareke soma Petro wa mbere ukuniyerere yo kwandika kandi birahaba kundi oborusekaga ngo se nkabiri yavuze nyabugira ibindi uzuvuga nyabona tuzatwemerezanya twese intege nke zibahoze aha mvuze sibyo aba Petro wa mbere rwandiko rwa Petro wa mbere igice cya mbere 8 nuko dusanga na mutahari yo none bizo wabicisha man fasha uwo mumukunda mutaramubona kandi nubwo none mutamureba muramwizera nico gituma mwishima ibyishimo byiza bitavugwa ndiyo haleluya abahungu bari mu gukunda abakobwa bari hanze atamuzi n'umukobwa agakunda umuhungu atamuzi ariko akananirwa gukunda imana ako ngashoje jenesa birahuye icyakabiri narimvuze icyakabiri abazambikwa iri kamba n'abakunda imana bakayirutisha ubuzima bwabo Danieli 3:28 n'abantu bemeye guhara amagara yabo bakazira imana abo bantu
bazambikwa ikamba ry'ubugingo kuko barabiharaniye. Hasome papa. Icya gatatu. Nyamunze ku. Nabantu bihanganiye ibibagerageza. Umuntu ari mu kugira ikibazo mu itorero akabaragiye. Yava muri iringiri akaja muri kukuragenda ngo uzashika usange abamarayika aribo bazakuyobora. Wakwihanganye ibyo bigeragezo byakugerageje ngo pasteur yanyu avuga ngo numva nije wakomere. Sihangane nico gikomere ucihanganire nico uzambikirwa ikamba ry'iki ry'ubugingo. Nibikunanira ukarihande uzokomere kibi. Nuhafa nugera hari uzagira ibi. Nugera hari ya nono uzasubira hanze. Ngo urumva ngo umuntu yoshaka ngo yozareka no kuzana umwe mu nsengero ngo nta bakristo barimo. We urike. Cage wari urimo warike. Wari ikigeragezo. Wari umutasi waje gutata umunezero w'abana b'Imana. Wakwihanganye. Abandi bo uri kurango bizamera gute? Twese ni wahabonye. Hasome Daniel ibice bitatu. Ibice bitatu. Abanditse ni kanga. Navuze kanga ntimwahandise. Ariko. Ngawe gatatu makumyabiri n'umunani. Nebukadinezari aravuga ati. Imana ya Saduraka na Meshake na Abedenego ishimwe. Niyo yohereje marayika wayo ikiza abagaragu bayo bayiringiye. Abasore batatu bahaza amagara yabo kubera gukunda Imana. Baravuga ngo abantu bose baramye ikigirwa ndabarahiriye. Ndababwiye iyo nitegereza iryo tegeko ryoza twogisenga. Ndi mukureba ikigihe cyanone twogisenga. Twebwe. Kwembwe no gutitira turi mu gutitira ubwo babwatwishe tugahwera turi mu kunanirwa kwa turi cyo twizeye abagabo batatu mu gihugu baravuga ngo simvuze ngo tugumuke. No, ariko ikintu gikora ku Mana kitubuza Imana tukwemera dugomba kwemera tukabizira. We wibaza ngo inkotanyi zafashe igihugu zitemeye guhara amagara ta gusubira inyuma ni songa mbere hakuna kurudi inyuma ha sigaza sa suyu mutekano saya maho twa tugenda tugaramye kugira ngo nike nabahaza magara yabo bahaza magara ibi byose wayibona ibi byose byiza twa turirimba by'igihugu byavuye mu bagabo bahaza magara baravuga ngo turafa kama mbaya none dore se buryo duhagaze imihanda kira kubura uzarenga hariya hirya girure hariya hi urebe bihigo bihari haleluya abantu baza magara yabo abahungu batatu baravuga ngo tituzosenga ikigirwa mana. Umwami yarababwiye ngo se mwibeshe igihingunga n'amafirimbi yavuze ntimwabimenye timwari ko muyibona mbahaye chance yanyu ndabaderbeye nibivuga mama munama haranababwira ati nta muntu bakura amaboko yanje bibirira abantu baravuga twona gusubisa confidence bana bangu bagira confidence ntacyo twarivuga nyuma yabwo baza kumbwira baramubwira ngo tibingeze baravuze ngo Imana ngo ishoboye kudukiza uriya muriro yodukiza n'amaboko yawe kandi nubwo itadukiza hanava marshe ijuru garyo ni sawa twebwe gutitira twananiwe ibyoroshe wibaza ngo inkotanyi n'amazi babashahiraga yari isukari bari kwabamenaho uzugira ngo ibyiza bizabiza gusa bigasanga umuntu ku gitanda hari umuntu murakeza ni ibya Yesu bizabyiza n'amapepo bikagusanga mapepo niyaza asanga umuntu ku gitanda kama mwikubitaho mwaba muri mu nzira ugahura nayo majaribu ibya Yesu nuko bishaki gufukama sakena mana data wa twese uri mu ijuru nagushimiye ko wampaye agakiza nibutse iyo wankuye mu izina rya Yesu Kristo ndagukeneye n'aya masaha. None uraryamye saa mbiri saa tatu saa yine saa kumi n'ebyiri ngo ibitoti bya saa kumi n'ebyiri ngo nibyo biza biryoha byanditse he
kwemera guhara iki amagara wibaza ngo gusengera mu mazi si uguhara amagara ugira ngo kuza kurara hano ugafata amasaha ndashukira aha tamatorira aha ngo koko ndababwira ngo nukwigunwa ngo ndiko ndabwira abantu ngo babeho nabi ni muryame matora nayo dufite uruganda hari ruri mu gusohora imatora ngo za SN za Dodoma ngo nizihe hari Rwanda form dore dore kwizingana nayo si ibitotsi biba kendo yiyame Rwanda form kandi ukuntu barimo kubikubitira publicite bakaza abanza bakayizengurusa gutya bijya ni ibitotsi kuzaba batugemurira iriya publicite ni y'ibitotsi tawuzu ryama nabi ngo asinzire Petro wa mbere asigaye umunota umwe Petro wa mbere ibice bibiri cumi n'icyenda abantu bihanganiye ibibagerageza yeme mwaba kirisitu humura ibyo wayucamo byose ibikubabaza byose ibyo ubona ku manywa n'ibyo ubona nijoro ibyo ubona mu muryango n'ibyo ubona muri karitsiye ibyo ubona ku kazi n'ibyo ubona aho ugenda hose ibyo uhura nabyo uri mu modoka ibyo uhura nabyo wicaye sema amen niwihangana nubyihanganira nukuri ku ijambo ry'Imana uzahabwa ikamba ry'ubugingo niyo dirahari dirahari nushaka uzusengurire urire ubwira Imana ngo ndarize ariko ndihanganye inze cyo ntegereje Petero wa mbere kabiri murongo wa cyenda gusenga ngo ibintu ibigaragazo nibitugereho uko nukwirukanira ikamba kwanga ibigaragazo no kwanga ikamba kubyemera no kwemera ikamba bizaza kabiri cumi n'icyenda yego kuko igishimwa ari uko umuntu yakwihanganira imibabaro bamuhoye ubusa azize umutima utunganiye imana bamujijije umutima utunganiye imana nimba bakujijije umutima utunganiye imana uzahabwa ikamba ry'iki ry'ubugingo yego icyanyuma kuba umwizerwa kugeza gupfa muraje gusoma ibyashiriye Yohana kabiri n'umurongo wa 10 kuba umwizerwa kudahindagurika kuba inyangamugayo kuba imfura n'ubu umwizerwa uzahabwa ikamba ry'ubugingo data mu izina rya Yesu Kristo haleluya blegani pe ale frile de lage gride le bilia amplititage izina ryawe rishirwe hejuru uyu mugoroba mbibye ijambo mu mitima y'abera b'Imana Bibiliya yavuze ngo dururaje vuba ngusanye n'ingororano dusanze uzaduhemba makamba muri aya makamba hari wikamba ry'ubugingo ijambo ry'Imana ryavuze ngo nitugukundisha umutima wacu wose ngo n'ubugingo bwacu bwose n'ubwenge iri kambo zari twambika ngo nitugukunda tukemera guhara amagara yacu uzaduhemba ngo nitwihanganire ibigaragazo iri kambo zari twambika muze kurangiza urava ngo nitubabizerwe iri kambo zari twambika mana ushoboze iriteraniro kwihanganira ibi byose kugira ngo bazahabwe iri kambo mu izina rya Yesu Kristo dusenze amen mana ibahesa umugisha kandi turabashimiye kwicara mu gatega amatwi